polisi iratakaye ubu ni avantage kuri APR wenda na Lyon Sport polisi ibavonye icyugaza kandi iyo ubikoze ubwo ibyo ntago mwabishimye nago navuga yuko dutakaje umukino buryo inota ari rutubusa kandi na polisi nayo ni ikipe iri mu mibare wenda yo gutwara igikombe ariko biragaragaye yuko ikipe ya Gasogi ni ikipe ikomeye nkuko mbibabwira ikindi wenda twagize amahirwe make ku mu gice cya kabiri aho twavunikije uriya mu kinyi Heron bituma gahunda z'umutoza zidakora nkuko yabishakaga kuko byatumye ikipe ya polisi nkayi twataka bituma dusiga ducungira ku ma contre-attaque kandi atabyo twakinaga no kuvuga ngo bira bintu biratubabaje kwa nibyo bituma imibare yacu ihinduka ariko nta kibazo burya filosofi y'ikipe ya Gasogi ngo murayimenyereye abanyamakuru ntimuyize macho tari butsinde si ngombwa kuko ari iki usuvuga ko si ngombwa kwitsindwa kuko byahindutse tuvuga tuti okay kuko ni umukinyi ukomeye bigaragara yuko ariko uko biri kose polisi ni yisengerere felicitation kuri polisi kuvanya inota kuri Gasogi nta kindi umwataka wanyu titi Diane Kone eske turabaye murabona muyishimiye kugeza ubu ngubu ariko ngira ngo niba wabonye defense ya polisi yakoze amakosa menshi kubera Kone sino umwana bibonye uko biri kose uyu munsi erege ikipe ya polisi ntabwo ari ikipe mbi no kuba wenda bagize amahirwe bakongera muri defense Romar wabonye ko byabafashije ariko biragaragara ko ikipe ya polisi twayizunguzaga twayikoreye byose Kone yakoze no mukinyi mwiza yakoze ibyo agomba gukora no munsi utari wacu ngo nibyo n'ese twabonye ariko nira mata aho wari wicaye kaza gihaguruka kwiterera ubabaga urimo kwitera no kwikira manta wenda naryoherwaga n'umupira cyo ngibyo ushobora kuba ari je sinakoraga ku mupira ndyoheye nse jamais hanyuma president wari umaze iminsi utangaza amagambo akomeye gukoresha amagambo nko kuguguna ijambo rikomeye ariko turayigugunye yose wabona batameze nk'abantu bababaye hanyuma akoresha nani magambo avuga uti ariko icyo mwavuga reka mbabaze reka mbabaze reka mbabwire burahagaze munyamakuru reka nsoze president mbaza ubwo turugendo rwa polisi ni bitego birebire ku busaruza kuba nkubwo abanyamisiri ya kabisa ayo magambo icyo kizere yo confidence nk'umuyobozi w'ikipe ya Gasogi United ngikurahe urikurahe ntabwo ubona gase agikuraga muri bari abana nagikuraga mu mukino mwiza dukina polisi yavuze ngo tugiye guparika bisi ngira ngo abonye umukino wacu nagutse dufunga umukino na nubundi abisubira urabona se umutoza adahagaze mu kibuga urumva yifuza kukivamo se erega ngiye ntacyo mpombye polisi nifite ikihomba sibyo ubu polisi iratakaye ubu ni avantage kuri APR wenda na Lyon Sport polisi ibavonye icyugaza kandi igihe ubikoze ubwo ibyo ntago mwabishimye mwamubonye petit